Manuel, directeur technique national. FEASSSA, imikino ya FEASSSA igeze ku munsi wa gatatu hano mu karere ka Huye. Cyane cyane ku ruhande rw'u Rwanda, Abanyarwanda baribaza bati iyo mukoze assessment, umusaruro w'amakipe y'ahagarariye u Rwanda umeze ute muri rusange? Uyu munsi wa gatatu ku bijyanye na technique uhagaze gute? Ya, murakoze cyane. Kuri uyu munsi wa gatatu mu bijyanye na technique duhagaze neza. Icya mbere twari mu myiteguro ijyanye no kwakira. Ibibuga byose birateguye, imikino yose iri kugenda neza nk'uko yari iteganijwe. Rero kuri côté y'amakipe yacu y'u Rwanda naho ku munsi wa gatatu biri kugenda neza. Ngira ngo mwaribonye ko uretse kuba twakira neza, tuniteguye gutwara ibikombe. Twagize amahirwe ko mu ntangiriro umukino ufungura twabashe gutsinda. Rero ni ikintu cyiza cyatinywe n'abandi. Rero kugera kuri uyu munsi wa gatatu dufitemo ama ekipe menshi atandukanye. Urugero nk'uyu munsi muri under 20 dufite amakipe umunani yatsinze, hanganyije amakipe atandatu, hatsindwa arindwi. Rero na primary naho dufite amakipe atatu yatsinze, tugira imwe yanganyije n'izindi ebyiri zatsinzwe. Muri make rero dufite icyizere. Handball, amakipe yacu aracyarimo, yaba ari mu bakobwa n'abahungu. Biragaragara ko ari muri course nziza y'igikombe. Football z'abahungu zombi ziracyarimo mu matsinda yabo, bose bafite amanota 4 kuri 6, urumva ko ari ikintu cyiza. Ndetse no muri volleyball naho duhagaze neza. Aya ma ekipe yacu, surtout abahungu, ndetse na basket, hose turabona ko dufite icyizere, ndetse tutanibagiwe imikino yindi y'umuntu ku giti cyiwe, athletics, turizera ko tutazaburamo imidari ya zahabu. Muri rusange rero iyo shusho binavuga ngo turi gushyira imbaraga mu kwita ku bana, mu gukora assessment umunsi ku wundi, tukareba ese ekipe zatsinzwe ni iki cyatumye batsindwa, ni iki twakongera ejo. Rero turiteguye guhagarara u Rwanda neza. Ukivuga ku batageze wenda ku ntsinzi, hari Kiziguro. Kugeza ubu ngubu abakobwa ba Kiziguro bafite igikombe bavanye Arusha, ntabwo byatangiye neza, ndetse na Saint Joseph muri volleyball y'abahungu, ikipe yahabwaga amahirwe. Mwaganiriye n'abasuperviseur cyangwa se n'abatoza by'umwihariko, hari feedback mwabonye? Ku ikipe ya Kiziguro hagaragayemo ko surtout ku mukino wa mbere habayemo ikintu cya over confidence, abakinnyi basa n'abirara, basa n'aho basuzuguye irushanwa. Ariko twarabiganiriye ku buryo turizera ko bazagira comeback bagakomeza neza. Saint Joseph nabo batangiye nabi, ariko turizera ko hamwe n'inama ejo twagiranye, turizera ko nabo bazongera bakagaruka mu irushanwa neza. Nicyo usaba Abanyarwanda? Icyo nsaba Abanyarwanda ni ukudushyigikira, cyane cyane abari muri uyu mujyi wa Huye, bakaza kudushyigikira, bakaza gufana amakipe yabo, ndetse bakaza no kuduha morale nyine. Burya bavuga ko umufana ari umukinnyi wa 12. Murakoze cyane. Murakoze namwe.